Gacizatri muri stade amahoro iremera ni the choice life ndi kumwe witwa babu rugemanano mu giterane cya rwanda cy'imana ku nshuro yacyo ya kane ariko cya kimaze imyaka itanu of course kitaba cumi n'umunani kitaba ariko finali cyongeye kuba kuri uyu mwaka wa 2024 nyuma yuko stade yuzuye ivuguruwe nakiriye babu rugemana muri gospel nakwakiriye babu rugemana yesu ashimwe umeze neza meze neza cyane imana iguha umugisha ko wageze mu nzu yayo natwe twese imana iduha umugisha kabisa urantwageze mu nzu y'imana cyane hari akaririmbo naje ndi kumva kavuga ngo ngo ibyo atarakora si ibyo byamara imbaraga zo gushima urayizi se ibiri kuvuga ngo ibi ni imana itarakora ntabwo ari byamara imbaraga zo kwishima kuko ibyo yakoze ibyo byari bikomeye cyane so rero hano turahari muri rwanda shima imana twebwe nubwo twaje gushimira imana ibyo itarakora ahubwo ifite byinshi yakoze tugomba kwishimira iyo urebye imyaka si n'imyaka 30 gusa imyaka yose u rwanda rwabayeho uko rwabayeho abanyarwanda imibanire yacu uko tumeze uko dukomeza kwerevetinga dutera imbere byose muri rusange ni imana itabaye imana nta kundi byagenda niyo mpamvu nibura abateguye igikorwa nk'iki mukandi ndi gusohoka mpuye n'abantu b'ababudisite budisite ndaza kubakwereka bicaye mu hariya harimo ndabakwereka ndaza kubakwereka ze kuba kamera n'abamizirima nababonye hariya abashehe n'abakatolike n'abakibose urumva muri rusange rwanda shima imana nyine ni iby'igiciro rero ntabwo nagombaga kuhabura nk'undi munyarwanda wese kuva 2012 yakorewe cyangwa se yatangira mu rwanda navuga ko ukurikije ibyabaye bavuze muri press conference abahoze bayoboye kuva icyo gihe n'abayoboye ubungubu bavuga ko hari intambwe imaze guterwa ku rwego rw'igihugu ku rwego rw'amatorero n'ibindi bigiye bitandukanye ariko nyuma yabyo n'ubwo ibyo byose byabagiye bibaho hari inkuru zashyize amatorero zitari nziza zanagiye zinatambuka ariko still hari amatorero agiye ahagaze agisikamye agishaka gukora umurimo nk'uko bigenwa cyangwa uko amategeko abigenga bimeze bitaba igitaramo cyangwa gutangira ku isaha y'umunani n'igice ariko deja stade irenda kuzura navuga ko ntabwo wabuze umurongo turimo hano byahabura ibitumbi nk'icumi cyangwa kugira ngo stade yuzuye cyangwa bitanu ariko ubwitabire bw'abanyarwanda buri hejuru ni ibintu ufata gute kuri abanyarwanda bakiza mu nzu y'imana cyangwa bakitabira ibintu by'imana nyuma y'ibihe tuhaciyemo nyuma y'ibihe igihugu kivuyemo nyuma ya covid deja ubwo bagaragaza ko imibare y'abapagani yazamutse ariko abakirisi nabo byiza bakaba bagiye kuza stade uyu mujyi wa kigali akenshi ni ibintu ubona gute babo first of all ibintu by'imyemerere n'imyizerere ni ibintu bidashobora kubura abantu iyo kino kiza ko ari igitaramo cya mbonyi yishyuje cyangwa n'undi uwo ari we wese bano bantu bari kuba bahari ahubwo ntekereza ko ubwitabire budashimishije kubera yuko ni ubuntu kwinjira sibyo ntabwo bishyuje ariko siti ntabwo sitade iruzura ntabwo iruzura urabona hejuru ntabwo huzuye harimo n'ahandi hatuzuye ariko nyine so far so good kandi haracyari na kare wenda n'ibyo bavuga ati abanyarwanda bavuga saa cyenda bigatangira saa kumi biraza kugira n'ubundi huzuye utanirengagiza ko hari amatorero akiri gusenga bari buve kuri cacu bakaza hano bakaza hano so ibintu by'imana ibintu by'iyobokamana ikindi kandi abakristo benshi muri bari hano wasanga bari batarajya no muri no stade batarayikandagiramo bakaba baje no kuyireba no kuyitaha barimo n'abaje kureba stade ok atari ukuza kuyireba gusa ariko ari ukuza bayibona ko bari no gushima imana n'ubundi muri rusange rero ubwitabire nanone navuga ko buraza kwiyongera nta kibazo enda uburyo biteguye nabyo ni sawa urabona ko bimeze neza cyane cyane nkashimira umugabo bita eme w'imana nabonye ni umuhanzi ukomeye ariko ari kwirukanka muri bino bintu ari kugenda namubonye ahantu hose umwe muri bo basitajeje ariko baticaye hamwe bari kuzenguruka banayoborwa neza kino gikorwa cyane ko ari bamwe mu bantu bagitangije ku rwego rw'ubuhanzi indirimbo igenderwaho cyangwa se yambaye muri rwanda shima imana ya eme w'imana reta ibintu yabushize ariko sitire ari kwirukanka mu bintu byose ubona ko ari gushaka kugira ngo ibintu bize kugenda neza abahanzi bose ba oruganayizi bari kuri siteji abandi bose bari bubafashe bose bari kuri siteji ariko ni ibintu byiza kuri eme w'imana hanyuma babo ku rwego rw'abasitari bo muri mu myidagaduro aho wisanga cyane no muri gosipo wisangamo ariko aho wisanga cyane muri sekira mu bitandukanye by'imyidagaduro bya showbiz nta muhanzi ndabona hano waje gusenga
wasanzwe barimo ndimo se kuvuga ngo nabibonye ko abantu bagiye baza ari ama invitation sinzi nimba barabatumiye cyangwa se wenda hakiri kare nanone aracyari kare ku bastari kugira ngo aze hano masaha uretse mu nzu y'Imana nyine twese twatugomba kwatungana ariko nibishoboka ni ibintu bavuga ariko bidashoboka uzarebe niyo umustari uzwi agiye gusengera abantu baramuhagurutsa akabasuza by'umwihariko urikumva kandi ari igihe aba ari ibintu agashe so rero buriya reka tuze gutegereza turebe ariko bashobora kuza ubwo bataje twarebera nimba barabatumiye cyangwa se barabatumiye ntibaze ariko muri rusange umurimo w'imana nyine ugomba kwendereya wari wambaje ho gato ya kubyerekeranye na rwanashima imana ko yagiye ivuriwa hagiye hazamo ibibazo byinshi bigiye bitandukanye bagenda bacikamo ibice bigiye bitandukanye ntabwo buriya no mu nzu y'imana habamo ibigusha habamo n'abantu baha buriya no muri korali iyo hari umukobwa uzi kuririmba neza mugenzi we ashobora kumugirira ishyari ati niwe abasore bareba niwe uri imbere niwe abasore bareba si ibyo gusa no mu bapasiteri hari ushobora kugira undi ishyari avuga ati kuki se pasiteri kanaka bigenda gutya ikindi migisha y'imana ntabwo ibingana kuri twebwe bigatera ibibazo so rero nyine hateraniye abantu barenze umwe babiri batatu kutumvikana birashoboka gusa nanone umurimo w'imana hari ijambo ry'imana rivuga ngo ni inkuru yo muri bibiliya imana yabwiye i think ari aburahamu ntabwo nibuka neza nimba ari aburahamu ariko ni umwe muri abo ngabo hanyuma sodoma ari kuvuga ati nza nta bantu bahari bakijijwe uriya mugereka turimbure imana iravuga ati uwo mugabo abaza imana ati none se nyakumana nimbona abantu ibihumbi bitanu wenda ntabwo uzaharimbura ahereka umubare munini imana ati ntabwo nzaharimbura wa mugabo aravuga ati nipasha umubare muremure reka mvuge mukeya aravuga ati nimbona bine se ntabwo uzaharimbura ati ntabwo nzaharimbura ati nimbona mu bitatu aramanuka agera ku bantu batanu n'umwe aho arubanza yaramugezeho imana aravuga ati nabwo ntabwo nzaharimbura niyo mpamvu mu iyobokamana ho ntabwo turiho ubwinshi bw'abantu ariko abantu baje kubura ibyo abantu baje kuboneka batanu yaba yarababonye umugi ntibawurimbura urikumva hanyuma icyo ntabwo ushobora kubwira mu iyobokamana nk'ubu igitero gitaranye cyose gishobora kuba hakava nta muntu ukijijwe cyangwa hagakizwa umuntu umwe wenyine mu bantu ibihumbi mirongo itatu imbere y'imana riba ari ishimwe rikomeye cyane kuko intama imwe yagarutse iba ivuze byinshi bivuze ngo rero nyine byacitse n'ibice ariko ko umurimo w'abantu ugomba kubaho niyo mpamvu nyine kano kanya biri kubera muri stade amahoro ivuguruye bikagenda neza cyane ku bijyanye babu ku bijyanye n'ubuzima n'abandi bari bwo mu mutwe reka mbyite ubuzima bwo mu mutwe ikibazo cy'ubwiyero cyangwa cyo kwiheba mu gihugu cy'u rwanda byanga bikunda kirezo ukurikije imibare ya rbc cyangwa se imibare y'ibigo bibishinzwe ariko navuga ko nubwo kwiheba kwiyongera cyangwa kukaba kwinshi still haracyari ahantu ho guhungira abantu bafite ubwo bwihebe abantu batafite aho guhungira badafite amahoro mu mutima ndetse no mu mutwe niba hari abantu baba bakuru nuko wenda batameze neza mu mutwe hari intambara zibagose wenda zo mu bitekerezo ndetse n'izo mu mutima yesu niwe wenyine wavuze ngo yewe urushye nturemerewe ngo usange ndakuruhura mu gihe abandi baturage bo iyo ugiye kumutura ikibazo kiba cy'ibihumbi bitanu niyo byaba bitanu niyo byaba icumi ahita nyine aguhunga akwereka ko afite icya bibiri icya bitatu so rero nimba ari we uvuga ati yewe urushye nturemerewe ngo usange ndakuruhura nta kundi nyine niwe tugomba guhungira uretse ko n'imibare ya rbc yagaragaza ko icyo kibazo wavugaga gihari ariko ntabwo ku isi mu rwanda ari rwo rugifite kinini hari ibindi bihugu iyo urebye amerika ibyo bihugu byitwa ko ari byo bikize nibyo bifite imibare minini ya depuresiyo n'ibindi bigiye bitandukanye natwe mu rwanda biri kugenda bizamuka imibare twe tugereranya n'ahashize ariko ntabwo ari twe igihugu gifite abaturage babaye ku isi ntabwo ari twe igihugu gifite ariko nanone kandi bakomeye ko kubera ko twebwe we n'ibihe twagiye ducamo cyangwa se tuvuyemo mu myaka yashize abenshi kubera ko jenoside hari mu rubyiruko ni abakomoka ku bantu bagizweho ingaruka n'ayo mateka y'igihugu cy'u rwanda imyaka niyo mpamvu wenda n'imibare ishobora kubizamuka sinzi ntekereza yuko ubungubu n'imibare myinshi nta n'ahantu igihuriye cyane uko mbitekereza ntabwo igihuriye cyane n'ibyo ngibyo kubera yuko imyaka mirongo itatu ntabwo ari imyaka myinshi yego ariko ubungubu kano kanya ibibazo ugenda uhura abajene bafite bya depuresiyo usanga akenshi bidashingiye kuri ibyo ngibyo kubera yuko kano kanya umwana wavutse wari ufite imyaka itanu bafite mirongo itatu n'itanu n'umugabo arubatse ida cyangwa se bimeze bite kandi nujya kureba usanga depuresiyo irimo abana b'imyaka cumi n'itanu cumi n'irindwi cumi n'umunani bivuze ngo ntabayeho nyuma rero badakwiye kwitwaza ayo mateka yego nayo arimo ariko cyane cyane baterwa n'ibindi bintu egisipegitashoni nyinshi kutaba n'ibintu byinshi tu noneho bikanaterwa n'ukuntu isi iri kwirukanka ikagenda isiga abantu urarangaraho gato isi ikaba iragusize ugasanga ni ikibazo bikagutera depuresiyo ugasanga wenda nawe uyu munsi twari turi kumwe twari tuziranye ntumenye ahantu nk'uyu amafaranga wahoze ubona ribe ejo muri yerekana abagabo bari batunzwe no kwiba amamodoka ukabona umuntu ageze ibiceri bikagutera depuresiyo ukagira ngo ugatangira bikamera nk'aho mwari muri kompetisiyo kandi buri wese ku isi yaravutse aza ku isi wenyine yego ugomba gutera imbere wirefera no ku bandi n'uko batera imbere ariko nanone ukamenya yuko ubundi umuntu agomba kurwana no kutabaho yarari ejo hashize ni ukuvuga ngo iterambere ryawe rirebera aho wari ejo hashize wirebera kuri mugenzi wawe ibyo yagezeho
navuga ko rero nkurikije uko nubundi bigaragara mama muze kumuganiriza ura mama umwe mu bantu napanze kuza kuganiriza mu gutiri imbere kwera ko bagiye guperforminga ubu ngubu reka na gushimire bwana babu kugira ngo dukomeze tunereka abanyarwanda bigiye gukomeza birebera hano yaba abastari bagenda bwitabira ndaza kugenda mbagaragaza cyangwa se kuri screen zanyu witwa Jay yaragenda bagaragaza hanyuma nabandi bagiye batandukanye muri gospel tugenda tugana nabo batubwira ndetse n'abaturage muri rusange bagenda batubwira inyungu iva muri iki giterane cyangwa se mu gushima imana ndetse n'inyungu iva mu kuza guteranira hari abantu benshi bagashima imana kubw'u Rwanda kubw'igihugu cyabo ndetse abenshi barashyiramo n'ubuyobozi bwiza ndabashimiye cyane kuri The Choice Life cyiza n'ibice tukabushimira imana tatu ndashima imana ubuzima bwanjye ndashima imana aho ngeze kano kanya ndashima imana aho ugeze ari mu buzima bwawe mu mutima oya shimi ibintu bitatu bitanu amahoro mu mutima aho ngeze mu buzima yewe menshi no mu mutwe arimo hanyuma ndashima imana ubuzima bwanjye azi ahora gushima imana ku bw'igihugura ku bw'u Rwanda nabwo ndashima imana mituma bitatu byawe yewe ndashima imana kikomeje kundinda ndi umusore muri no Kigali murambikubwira kandi ntabwo byoroshye bicuro ya kandi birarenze mani sometimes ari ari ikintu umuntu agomba gushimira imana cyambere ni ukuba nyine abagihumese imana igihisemo kari mu mwore wabo bakiri ku isi bagihumeka kubera ko buri umwuka tuwufatira ubona ariko iyo ugiye nko kwa muganga kugira ngo nk'umuntu abuze umwuka bamushyizeho bomboni ukabona amafaranga aba ari kumubarira yageze mu gihe cyo kuwugura biba birenze nicyo cya mbere ko umuntu aba agihumeka ariko nanone ndashima imana ko imana iba ikindinze ni umusore umeze neza ikindi kandindira umuryango nta kibazo kiba cyabaye riba ari ishimwe rikomeye cyane ukomeze kugenda ukaraba sanitayiza ndetse n'amazi meza kuko icyorezo MVD cyitwa ngo iki MVD oya nari ndizina nabonye marbage kira cyo kizadusaza hano kandi ko bagira natwice ndagushimiye cyane babu yesa guha umugisha mwana yesa guha umugisha babu Thank you.
Thank you.
Ariko
dutere imbere anadateze n'imbere kandi tutazanateje ukaba aha rero tukaba tugomba tudakusanyiriza hamwe no kudateshuka indangagaciro ziteza imbere umunyarwanda mu gihugu cyiza nk'uko byagarutse kuba kenshi urugero rwo kuva mu gihugu amagina mato yagize intare bikomeye n'amahoro n'ubwiyunge bw'abanyarwanda ibyo byakozwe binyuze mu nyigisho nziza z'amagina matorero zunganira abazajya zivugana guhera mu ntangiriro gahunda y'ubumwe n'ubwiyunge leta irimo gushyira mu bikorwa kandi irimo gushyira mu bikorwa nta gushidikanya rero ko amagina matorero yagize uruhare rukomeye ugufatanya na leta kubaka igihugu cyacu dufite uyu munsi abagira ngo rwose twongere dukome amashyi muri urwo rugamba rw'iterambere rero turimo ndetse no gutekereza ibintu muri rusange ntabwo tugaragara kuvuga ko muri iyi si ishize hagiye hagaragara ibyo twakwita amadini ariko ubwo yari yarabonye umwana ashobora kuba umwe agakatisha benshi yagiye agaragaza inyigisho z'abantu kwitabira gahunda za leta mu kwiteza imbere no guteza imbere imiryango yabo twabonye amadini amwe abuza abantu kwivuza igihe barwaye akaba arimo kwivuza kwa muganga n'icyaha twabonye amadini abwira abana ko kwiga ari icyaha ko kujya mu ishuri bitemewe twabonye amadini abuza abantu kwitabira umurimo avuga ko niyo utakora imana yagusanga aho uri kugura twabonye kandi amadini amwe abwira abana gutandukana n'ababyeyi babo nk'uko ababyeyi bashobora kuba ari abanyabyaha twabonye kandi n'amadini yagiye ataka inzozi n'indangagaciro z'abanyarwanda twifuza ariko nk'uko nabivuze ni ibyo abanyarwanda baba ko umwana ashobora kuba agatukisha benshi amadini menshi ni meza yakoze neza icyo tugenekereje mu gihugu cyacu cyane icyo tudakwiye kwemera nk'igihugu na sosiyete n'ayo madini ni izo nyigisho zaza ziri mu banyarwanda ziba ku ndangagaciro zabo zibabuza kwiteza imbere ariko hanyuma ubwo hari amadini yagize mu iterambere ry'igihugu twarabonye kandi niho turacyabasaba gukomeza ngo dukomeze dufatanye kuba icyo u Rwanda twifuza twese rero twemera ko kwemera kwiza tugomba kujyana n'ibikorwa byo kwiteza imbere cyane cyane no gukungura amakenewe turongera tugashimira umwana nawe gusa turasaba gukomeza kurwanya abashobora kuba babahanira batuvanye twese bazana izo nyigisho z'ibinyoma zibuza abantu gukora zibabuza kwiteza imbere nk'uko nyakubahwa perezida wa repubulika yabigarutseho mu masengesho ngarukamwaka yo gusengera igihugu yagize ati ntabwo abantu bameze mu buryo bw'uburyo twanyuzemo baha urubuga ibibonetse byose ibyo ni isomo rikomeye yari atwaye rivuga ko tugomba gukora amadini ariko abatanyigisho zubaka mu nyarwanda zimuteze imbere zimushyira mu cyerekezo gikwiye ntabwo twifuza ko muri iki gihe tugezemo abanyarwanda bagiye gusengera ahantu ashobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga niyo mpamvu dufatanyije namwe abayobozi b'amadini n'amatorero tuzakomeza gufashanya kugira ngo iyo myumvire ihinduke abantu bahurira ahantu hatunganye kandi hadashyira ubuzima bwabo mu kaga nk'uko tubona twembi ari leta ari amadini n'amatorero mu kurinda ubuzima bw'abanyarwanda turabashishikariza kandi gukomeza gufatanya na leta kubahiriza ibisabwa byose kugira ngo ibikorwa byo gusenga bikorerwe ahantu hakwiye hatekanye hamare n'abanyarwanda neza binaza gukora ibyinshi byiza musanzwe mubikora kandi mubibona rero
nitufatanya nyame na sasa kwenye katoreo tuzaajira kumbukumisa ayanako wadangugu ukawaruku wadangile mbese tunakasasa kusini baraka nisana kumbukumisa utazose nifashakure mnyame wana mwiza tamtea ndero kwa njiza kijango na jangu mwete shimile mnyango bisplan watake uimusi Kukushirikiana na kutumia Do Choice Live.